yakundaga kuri wanjye ndashimana ko
yangu ndagacane kure z'abandi bantu wenda twabanye muri Kongo twabanye hano ariko nje iyo yabaga ari ngo nabonaga yishimye cyane cyane kabona afite morale nashimana ko sokuru yari intwari nashimana ko yakundaga n'abana cyane yakundaga abana be agakunda n'abaturanyi yagiraga ibintu byamurangaga ingukundo ikurikiyeho mu byamurangaga yakundaga kurangwa no gusabana agasabana n'abantu bose ugasanga abantu bose baramenyeranye ikindi cyamurangaga ikintu cyamurangaga kandi yarasengaga cyane yari umuntu usenga iyo yabagaga ari mu rugo naramubwiraga ubu ngubu ntagusenga ngo nkusoko ndiruhi ubwo mvuye ku kazi nyine urasenga ko nzi ko buri gihe yadusengeraga akadusabira imigisha ku Mana ndatisaho ku rupa ari se ari hi ari kudusengera agase